Toza tubwira uko umukino kugendekeye muri rusange tactikoma irangiye utwaye n'igikombe. Muri rusange umukino wagenze neza kuko iyo birangiye utahukanye insinzi utwaye igikombe navuga ko umukino wagenze neza. Ni Rayon Sports yatangiye iguha akazi navuga ko marushanwa wakinnye wowe hagatangaha wenda hari icyo yagufashije kuri uyu mukino. No kuvuga ngo Rayon Sports ni ikipe nziza y'abagore yaje gutanga challenge mu cyiciro cya mbere kandi impamvu bibanza kugorana abakinnyi benshi bayikinnyemo n'ubundi bakinnye muri AS Kigali babaye nk'abajyayo bimera nka half mbese iyo duhe biba ari derby kuko n'abakinnyi baziranye n'abakinnyi bitoreje hamwe igihe kirekire niyo mpamvu usanga ari umukino ufite akazi kenshi. Abakinnyi bawe nabo uzakoresha ko shampiyona itangira muri weekend. Twongeye amaraso mashya ariko tuzakoresha abangaba dufite kuko nabo na abakinnyi beza ntabwo ari effective ntoya hari abandi twongeyemo buriya muzabona muri shampiyona ariko abo mubona naba nabo bandi baziyongeramo gusa. Twakwitega shampiyona imeze ite Rayon Sports irazamutse n'ubundi muhora muhangana mwahangana iri mu cya kabiri ubu noneho mugiye kuba muri division. Ku icyo navuga mwitegure shampiyona izaba iryoshye kuko ni shampiyona izaba irimo kompetisiyo yazamuye urundi rwego byongeye ko mbere twakinaga shampiyona ubona ko ari amakipe nkane asa nahanganye ariko ubu ngubu na Rayon Sports yiyongeyemo kandi ubona ko ifite challenge ikomeye muri no shampiyona yacu nizera ko shampiyona yacu izaba ari nziza ku rwego ruri competitive. Murakoze. Igikombe cya kabiri mutwa ikipe ya Rayon Sports muri rusange match yagenze gute niki cyabafashije kwegukana igikombe cy'uyu munsi. Ni match yari nziza ni match yari ikomeye kuko Rayon Sports nayo ni ikipe itoroshye nkuko mwabibonye ikintu cyadufashije ni uko twaje tuvuga ati tugiye guhura n'ikipe ikomeye ifite abakinnyi bahamagarwa mu ikipe y'igihugu tuza dukwashizemo imbaraga kugira twitware neza. Igice cya mbere ubusa ku busa igice cya kabiri mu kire ya buryo bwa penalty ni iki umutoza ababwiye muri vestiaire muri first half. Umutoza yatubwiye dutuze dukine kandi twakinnye mwabonye ko havuyemo umusaruro nicyo kintu bwa mbere twakinaga umukino turanse imbere ariko twashize hasi kandi byakunze twabonye intsinzi. Kubura Gigi hakiri kare byaba fixe mu mukino mwamubuze mwamumisize. Gigi ntabwo twamuze kuko twari dufite undi muramplasa mwiza kandi nawe mwabonye ko yitwaye neza ntabwo habayemo icyuho. Rayon Sports iraje irazamutse mu cyiciro cya mbere ni umukira ukomeye bongeyemo abakinnyi abitwa ba Kaboyi bandi barimo ni iki bisobanuye kuri mwebwe shampiyona iratangira ejo bundi tariki 7 niba ntibeshye mwiteguye mute ntabwo mufite Rayon Sports ntabwo dufite ahubwo ni byiza kuba kuko ni ikipe ije igiye gutanga kompetisiyo yo kuko kenshi twakinaga tukarusha iya mbere nk'amanota 7 ni ikipe ubona ko nayo tuzahangana mu buryo shampiyona yacu izazamuka rero ni ikipe nziza n'andi makipe aje agakomera shampiyona yacu yazamuka. Murakoze. Presidente felicitations mwongeye gutwara igikombe kindi cya gatatu muri uyu mwaka ni urugendo rwari rumeze gute muri uyu mwaka w'imikino umuntu yavuga ko wabagendekeye neza. Yego murakoze cyane insinzi yacu twese ni urugendo ruba rutoroshye twasabaga imyitozo myinshi ubutaruhuka kandi muzika abana bacu ntabwo bigeze baruhuka kuva shampiyona itangiye twavuye muri shampiyona tujya muri Peace Cup tujya muri CAF baza bajya muri nasiyonari n'ubu baje baza muri iki gikombe ni urugendo rero rutoroshye ruba rusaba imbaraga. Ni iki mwaganirije abana kugera aho batwara ibikombe bitatu igikombe cya shampiyona igikombe cy'amahoro mutsinzereyo muhuye nayo ku gikombe cya Super Coupe muhitwaye igikombe ni iki nk'abayobozi nk'ababyeyi mwaganirije abana kugira ngo wenda nyuma yo gusezererwa Kampala baze bitware neza. Byonyine gusezererwa Kampala byaratubabaje kandi nabo birababaza bituma banongeramo izindi mbaraga kugira ngo bagire izindi mbaraga zirutaho kuko barabizi mu kibuga harimo gutsinda harimo kunganya cyangwa gutsindwa igihe cyose kwa baharanira gutsinda kandi bakabumva ko bagomba kubigeraho iryo shyaka bakarigira akaba ari mbaduko tugiye gutangirana ishampiyona tuzatangira ku itariki ya umwaka w'imikino mushya ugiye gutangira AS Kigali Women Football Club ihagaze ite ese hari amaraso mashya muri buze kongeramo mu bo twabonye bihagaze gute nahindura ikipe itsinda amaraso mwabonye nariya nta kibazo kandi barakomeza kuriya nta bandi bashya tuzabona baziyongeramo
kuruta aho twabonye nta bandi bashya duteganya umwe twamwongiyemo umwari wa se duja nta wundi muntu tuzongeramo hanyuma mubonye umukonkira witwa Lyon Sport president bisobanuye iki kumpira bari nabategarugoye turamufite ariko tumutsinze kabiri twamutsinze kuri Peace Cup no munsi turamutsinze n'ubutaha tuzakomeza tumutsinde kandi uko tugenda tumutsinda niko tugenda tunamumenyera ni iki mwishimira muri ruhago y'abagore Super Cup ku nshuro ya mbere abaye n'abategarugori president ni iki bivuze ku mpira abaye n'abategarugori mu byo twishimira mbere twanatangiye kujya dukina nta bafana tugira nubwo bari bake ariko ubona ko noneho umupira wacu haba hari abawujemo kandi ubona ko n'andi makipe atangiye kugira imbaraga nyinshi ku buryo ubundi twajyaga dutsinda ibitego birenze na bine cyangwa bitanu ariko ubu ngubu ubona yuko dutsinda ibitego birenganiye kimwe bibiri gutyo kandi nabyo byasabye imbaraga nyinshi ni byiza rero bituma n'imyitozo yacu ikomera bigatuma natwe dushyiramo imbaraga nyinshi bigatuma no mu ruhando mpuzamahanga tuzagira igihe tugahagarara neza kuko tuba twaratangiranye imbaduko ikomeye Nu am mai costat.